mu nyamaswa zose ziba hano ku isi. Abantu nibo bashobora kumva iki kiganiro bagasobanukirwa ibikivugirwamo. Impamvu ni uko bafite amatwi bakagira n'ubwonko bufite ubushobozi bwo kumva ururimi, bakaruhuza n'amashusho y'ibirimo kuvugwa, bityo ijambo rivuzwe rikagira igisobanuro. Ndabasuhuje, nitwa Ismail Mwanafunzi. Umubiri w'umuntu ni kimwe mu bintu byubakanye ikoranabuhanga ritagirwa n'ibindi bikoresho cyangwa se ibindi bintu byakozwe n'abantu. Imiterere, ububasha n'ikoranabuhanga by'umubiri w'umuntu ntabwo yisanze abifite akigera ku isi, ahubwo byagiye byiyubaka mu myaka ibarirwa muri za miliyoni nyinshi kuva abantu babayeho. Iyo ubonye umuntu ahagaze ku maguru abiri ntagwe, agatera intambwe akagenda cyangwa se akiruka, ntabwo utekereza kenshi ku buryo bishoboka, nta n'ubwo utekereza kenshi ku nkomoko yabyo cyangwa se ngo utekereze ku cyo bimariye umuntu guhagarara no kugendera ku maguru abiri. Turabivugaho muri iki kiganiro. Mu mutwe wa buri muntu mukuru muri twebwe harimo ubwonko bupima nibura amagarama 1400. Uruhinja rwo rugira ubwonko bupima nibura amagarama 400. Ubu ni ubwonko bunini ugereranije n'ingano y'umubiri wacu mu bunini. Muraza kubona ko ubu bwonko nabwo bwagiye bukura uko abantu bagiye bamara imyaka myinshi hano ku isi. Kuba dushobora kugendesha amaguru abiri no kuba dufite ubwonko bunini byaduhinduye twebwe abantu inguge ziyobora iyi si n'ibiyiriho byose. Ingano ya buri muntu uri ku isi, uko buri gice cy'umubiri we giteye, uko gikora, uko tuvuga n'uko imibiri yacu ikora bitandukanye n'imiterere n'imikorere y'imibiri y'abantu babaye hano mu myaka 1000 ishize. Impamvu ni uko ibyo turya uyu munsi atari byo baryaga. Ingendo dukora uyu munsi ntabwo zingana n'izo bakoraga. Ibyo dukoresha ubwonko bwacu ntabwo ari byo bakoreshaga ubwabo. Muri iki kiganiro tugiye kuvuga ku rugendo rw'umubiri w'umuntu kuva abantu ba mbere bageze hano ku isi kugera uyu munsi. Nizihe mpinduka zagiye ziba imbere mu mibiri y'abantu zagiye zituma bahinduka, maze uko bagenda bororoka ibisekuru biha ibindi bakagenda baba abantu turi b'uyu munsi. Ikaze. Reka uyu munsi ntituvuge ku kuba Imana yararemye umuntu nk'uko byanditse mu gitabo cy'Itangiriro, umurongo wa 26 igice cya mbere muri Bibiliya Yera. Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, atwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Imana iremye umuntu ngo agire ishusho yayo, uko niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Reka uyu munsi ntituvuge kuri iyi nkuru y'iremwa, ahubwo tuvuge ku kubaho k'umuntu nk'inyamaswa yagiye yihinduranya, maze mu gihe cy'amamiliyoni y'imyaka ikavamo umuntu umeze uko tumeze uyu munsi. Muri Afrika ni inkuru yo kubaho k'umuntu itangirira. Uyu munsi mu mashyamba n'imikenke yo muri Afrika y'Epfo hari abaturage bo mu bwoko bwitwa Abakhoisan. Bitekerezwa ko aba bantu ari bwo bwoko bumaze igihe kinini kuri iyi si. Iyo bapimye ibikanka by'abantu babayeho bwa mbere mu myaka iri hagati ya 4 na 5 million, bagapima n'imibiri y'aba Abakhoisan, basanga ari abantu bafite byinshi bahuriyeho kurusha ibyo twebwe duhuriyeho nabo, twebwe abantu bagezweho mu kinyejana cya 2021. Abakhoisan ni abantu bibera mu mashyamba no mu mikenke. Imyambaro yabo ni utuntu bikinga ku gice cyo hasi gusa. Ni abahigi bakomeye, bagafatwa nka bamwe mu bantu bazi kwiruka kuturusha twese hano ku isi kubera guhora biruka ku nyamaswa bahiga. Gusa uturemangingo twabo tubafasha kumenya kwiruka gutya natwe turadufite, ahubwo ni uko twebwe tutajya twiruka kubera ko nta kitwirukansa gihari. Umubiri w'umuntu bwawo ni imashini ifite ububasha twebwe tudasobanukiwe. Ni imashini yagiye yubaka ubushobozi bwayo mu mamiliyoni y'imyaka ishize. Uturemangingo turi mu mibiri yacu twadukomoye ku bakurambere bacu ba kera. Abantu ba mbere bagendesheje amaguru abiri hano ku isi. Twebwe abantu dufite ububasha bw'igitangaza bwo kugendesha amaguru abiri. Ibyo ni ingenzi cyane ku mibereho yacu. Ububasha bwo kugendesha amaguru abiri bwavutse mu myaka 4 million ishize, hanyuma bugenda butera imbere. Ni Professor Chris Stringer, akorera mu nzu ndangamurage y'ibinyabuzima i Londres mu Bwongereza. Kugendesha amaguru abiri wemye ni kimwe mu biranga umuntu. Baramutse bagusabye gusobanura umuntu icyo ari cyo, wabanza kuvuga ko ari inyamaswa cyangwa se ikinyabuzima kigendesha amaguru abiri.
Niba abahanga mu mibereho yacu bashobora gusobanura impamvu n'uburyo kugendesha amaguru abiri byashobotse, bashobora no gusobanura uburyo umubiri w'umuntu ugenda uhindagurika uko imyaka ishira. Kugendesha amaguru abiri twemye byazanye izindi mpinduka nyinshi mu mubiri wacu, bituma umubiri w'umuntu umera uko umeze uyu munsi, ndetse bihindura byinshi mu myitwarire yacu. Ushatse wanavuga ko iyo abantu baza kwisanga bagendesha amaguru ane, uyu munsi ntabwo baba aribo bategeka isi. Ntabwo bari kuvumbura internet, ntabwo bari kubaka imiturirwa, nta nubwo bari kujya ku kwezi. Mu Buyapani, muri kaminuza ya Kyoto, Professor Ishi Irasaki ari mu bavumbuye uburyo kugendesha amaguru abiri byahinduye imiterere y'abantu babayeho mbere yacu. Yakoze ubushakashatsi ku mpinduka ziba ku mubiri w'inguge iyo irimo kugendesha amaguru abiri. Yafashe inguge kubera ko isanzwe igendesha amaguru ane, aba ari yakoreraho ubwo bushakashatsi kubera ko yemera ko inyamaswa zabaye abantu zahoze zigendera ku maguru ane. Muri ubu bushakashatsi yakoresheje itapi ifite ubushobozi bwo gupima ingufu z'ikirenge kikandagiyeho kugira ngo arebe uko bigenda inyamaswa igendesheje amaguru ane n'iyi igendesheje amaguru abiri. Kubera ko abantu bagendesha amaguru abiri, uburemere bw'umubiri wose w'umuntu yashinze ibirenge buba busa n'ubwicaye ku maguru. Inyama zo ku matako y'umuntu zo zikora akazi ko gufata igihimba kigakomera ntikinyeganyege, ari nayo mpamvu uhagarara ukema ntuhungabane. Iyo duhagaze, amaguru yacu aba asa n'atwikoreye. Amaguru yacu niyo aba yikoreye umubiri wose uko wakabaye, ku buryo imiterere n'imikorere y'amaguru y'umuntu yanavuyemo igitekerezo cyo kubaka umwe mu minara miremire iri hano ku isi, La Tour Eiffel, umunara uba i Paris mu Bufaransa. Mu 1889, umwubatsi witwaga Gustave Eiffel yagize igitekerezo cyo kubaka umunara ushinze ku nkingi zubakanye ubuhanga nk'ubukoze amaguru y'umuntu. Inyama zo mu matako y'inguge, ihene cyangwa se inka, ntabwo ziba zifite ingufu nk'izo mu matako y'umuntu kubera ko izi nyamaswa zo zigendesha amaguru ane, bityo ntabwo amaguru yonyine ariyo yikorera igihimba cyose. Inka, ihene cyangwa se indi nyamaswa igendera ku maguru ane iramutse igerageje guhagarara ku maguru abiri yayo, ntabwo yamara umwanya munini, yaremererwa ikikubita hasi. Ubushobozi bwo kwiruka igihe kinini kandi intera ndende biri mu bintu byafashije abakurambere bacu gutera imbere no kubaho mu mashyamba. Kuva uyu mubumbe witwa isi wabaho, ntabwo wasibye kwihinduranya. Rimwe wibasirwaga n'izuba n'ubushyuhe bukabije bikamara igihe kinini, ubundi ukibasirwa n'ubukonje bukamara imyaka myinshi. Ibinyabuzima byose biba ku isi bitegetswe guhora bihindura imibereho yabyo bikayijyanisha n'uko isi imeze muri icyo gihe. Uyu munsi turahangana n'ihindagurika ry'ikirere, tuzi uko tubyitwaramo. Kugendesha amaguru abiri rero biri mu byafashije abantu kwihanganira no gukomeza kubaho mu mpinduka zitasibye kubaho kuri uyu mubumbe. Ahagana mu myaka 2,800,000 ishize, Afurika yarakonje cyane ariko iranumagara. Ibyo byatumye ibyatsi bimera cyane kandi birakura cyane. Inyamaswa nyinshi zirya ibyatsi zavutse ku bwinshi muri icyo gihe. Muri iyo myaka nibwo abantu bari bariho batangiye gutoza imibiri yabo kwirukanka kugira ngo bashobore guhiga. Uyu munsi kugira ngo umwana wawe azagire icyo yimarira umujyana ku ishuri, icyo gihe bwo yagombaga kwitoza kwiruka kubera ko ubuzima bwari bushingiye ku guhiga, kukwiruka birumvikana. Uwo wavugaga ibyo ngibyo ni umwarimu w'isomo ry'ihindagurika ry'umubiri w'umuntu muri kaminuza ya Harvard muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yakoze ubushakashatsi ku kintu cyari gikeneye guhinduka mu mubiri w'abakurambere bacu kugira ngo bashobore kwiruka bakoresheje amaguru abiri. Iyo witegereje ibice by'umubiri wa zimwe mu nyamaswa zigendera ku maguru ane, by'umwihariko ukareba igice cyo ku ruhande rw'itako ari nacyo gifasheho ikibuno, ubona ko ku nguge, inka, ihene n'izindi zigendesha amaguru ane ari igice gito cyane. Ariko ku muntu, ku ruhande rw'itako hashyira ku kibuno niho hari inyama nini kurusha izindi zose zo ku mubiri wose. Ni inyama bita gluteus maximus. Ibi byose biterwa no kugendesha amaguru abiri no kwiruka ukoresheje amaguru abiri. Impamvu ni uko iyo urimo kwiruka, igihimba cyawe kiba gishaka kujya imbere mu gihe ikibuno cyo kiba gishaka gusubira inyuma. Uko kunyuranya ibyerekezo kw'igihimba n'ikibuno byawe nibyo bikubuza kugwa iyo urimo kwiruka. Mu gupima ibikanka by'abantu babayeho muri iyo myaka 1,000,000 ishize, byagaragaye uburyo abakurambere bacu bari bazi kwiruka.
mu gupima mu matwi yabo babona uburyo imitwe yabo yari ikoze ku buryo ibikomeye igihe ihagaze yemye yerekeye imbere igihe barimo kwiruka. Zimwe mu nyamaswa zigendesha amaguru ane zigorwa cyane no kureba imbere mu ntera ndende iyo zirimo kwiruka hamanuka kubera uburyo imitwe yaziteye. Zimwe zifite amatwi manini cyane atendera azipfuka amaso akazibuza kureba imbere neza igihe zirimo kwiruka hamanuka. Ibikanka by'abantu ba kera kandi bigaragaza ko bari bafite mu ngingo cyangwa se mu ruteranyirizo rw'amavi hanini ku buryo yashoboraga gushinga amaguru no kuyahina byoroshye cyane bikaborohereza kwiruka. Izi zose ni impinduka zabayeho mu gihe cy'ibihumbi byinshi by'imyaka. Ukuri guhari ni uko twese uko twakabaye imibiri yacu yubakiwe kwiruka kandi tukiruka intera ndende cyane ishoboka. Nibyo bamwe muri twebwe nka Usain Bolt biruka kuturusha metero 100 mu masegonda 9 ariko twese imibiri yacu yaremewe kwiruka kubera ko mu buryo karemano twese turabahigi. Tugende intera ndende cyane dushakishaho inyamaswa ziri. Wiga kwacu gushingiye ku kuzirukangana. Turayirukangana kugeza irushye igacika intege ubundi tukabona kuyirasa tukayifata. Yitwa Gao ni umwe mu bahigi b'abakoyisani. Kugendesha amaguru abiri wemye no kwiruka ku maguru abiri wemye byorohereza umubiri w'umuntu kugenda intera ndende utaruha. Kugendesha amaguru abiri bifasha umubiri kurekura ubushyuhe vuba binyuze mu cyuya umubiri ntushyuhe cyane bityo ntunanirwe cyane mu gihe inyamaswa igendesha amaguru ane yo irashyuha cyane ubwo bushyuhe bukayinaniza. Nubwo inyinshi muri zo nk'imbwa n'inkwavu ziturusha kwiruka ku muvuduko munini ariko ntabwo zaturusha kugenda intera ndende. Kugendesha amaguru abiri ntako bisa. Amaboko yawe abashobora gufata no guterura ibintu n'abantu nko guterura abana. Ni nabyo byadufashije gukora ibikoresho twifashisha. Ibi nibyo byatumye ubwonko bwacu bwaguka mu bunini. Kugendesha amaguru abiri nibyo byatumye dushobora gukoresha amaboko bituma tuvumbura umuriro dutangira kurya ibitetse. Izi mpinduka zose zaturutse ku zindi mpinduka nto cyane mu turemangingo twacu. Iyo mvuga uturemangingo hano mba mvuga ibyitwa gene. Buri kanyangingo mutubarirwa mu bihumbi by'amamiliyare tuba mu mubiri w'umuntu. Kimwe mu bigize buri kanyangingo ni ikitwa kromosome. Muri iyo kromosome naho habamo aside yitwa aside desoxyribonucleique ariyo twise ADN ikaba ikinyabutabire kiranga buri kinyabuzima. Buri ADN ya buri kinyabuzima ibiteye ukwayo. Ibifitanye isano biyihuriraho kuri byinshi ariko ntabwo biyihuza 100%. Ikindi kimwe mu bigize buri kromosome kandi ni ibyo twise gene aribyo turemangingo. Mu kubyara iyo umugore n'umugabo bahuje ibitsina intanga zabo zikihuza umugabo abatanze 50% by'imiterere y'uturemangingo twe n'umugore agatanga 50% by'imiterere y'uturemangingo twe ushatse wanabyita umurage ndangasano. Noneho mu kubihuza bagakora umuntu mu ishusho yabo bombi. Niyo mpamvu umwana avuka asa na nyina asa na se icyarimwe cyangwa se bitaba no gusa ku isura akagira imyitwarire cyangwa se imiterere runaka akura kuri buri ruhande mu bamubyaye. Uwo murage ndangasano bamuhaye ni ugena umuntu uwo mwana azaba we. Uburebure azagira, ibara ry'imisatsi n'amaso ye, ijwi azagira n'ibindi byose bizamuranga. Mu kwirema k'umwana yaba uw'umuntu cyangwa se w'ikindi kinyabuzima, mu gihe twaturemangingo twavuye ku babyeyi bombi turimo kwihuza kugira ngo havemo uwo mwana, hari ubwo habaho amakosa runaka babyita erreur genetique. Ni amakosa atuma mu kwirema uwo mwana adasa 100% na se cyangwa se ngo se 100% na nyina. Baba bafite byinshi bahuriyeho ariko banafite ibyo batandukaniyeho kubera ko ari umuntu mushyashya cyangwa se ikinyabuzima gishyashya kirimo kwirema. Ayo makosa cyangwa se erreur genetique zibaho mu kwirema k'umuntu banazita mutation. Hari ubwo izi mutation ziba nini ku buryo nk'isekurume y'umukara n'ishashi y'umukara usanga zarabyaye ihene y'umweru cyangwa se umupapa w'igikara n'umumama w'igikara babyara umwana w'inzobe. Izi ni mutation cyangwa se erreur genetique zisanzwe zitagize icyo zitwara. Gusa hari ubwo aya makosa cyangwa se izi erreur genetique cyangwa se mutation zishobora kuba nini cyane
umuntu akabyara ikindi kinyabuzima kitari umuntu cyangwa se itungo rikabyara ikindi kinyabuzima kitari iryo tungo. Ibi nabyo iba ari imitation ariko yo ikomeye cyane. Aya makosa mu myiremere cyangwa se herere genetique rero bitekerezwa ko zagiye zibaho mu mibereho yacu zikagenda zihindagura imiterere y'imibiri y'abakurambere bacu. Maze uko bagenda bororoka babyara abana n'abuzukuru n'abuzukuruza bagenda bahinduka baba abantu batandukanye kugera ku bantu turi buyu munsi. Igitekerezo cy'imihindagurikire y'umubiri w'ibinyabuzima cyatangiye mu kinyejana cya 19 ubwo umwongereza wari umuhanga mu binyabuzima yavumburaga ko ibinyabuzima byiga kuba aho byisanze byaravukiye bikanisanisha naho maze imibiri yabo ikagenda ihinduka kugira ngo ishobore kuba aho hantu. Umubiri w'ikinyabuzima wiga kuba no kwihanganira ibyo usanze aho uvukiye. Wiga kwihanganira ibiribwa biri aho hantu, amazi yaho, ubukonje cyangwa se ubushyuhe bwaho. Uyu munsi ufashe ibyo kurya bitunga abana bo mu muhanda ukabigaburira umwana wo mu rugo, bakarabya bagasiga amavuta bakaririmbira ibihozo bakamuryamisha. Umufasha ukamugaburira ibyo kurya bitunga abana bo mu muhanda ashobora kumara kubirya uhita umujyana mu bitaro kubera ko byamurwaza. Nyamara abana bo mu muhanda babirya buri munsi bishimye ntibarware n'ibicurane. Imibiri yabo yize gutungwa n'ibyo byo kurya batoragura mu ngarane. Ibi nibyo Charles Darwin yise natural selection. Isi ubwayo izi gukanda ibinyabuzima, ibidashoboye kwihanganira uko kubikanda bigapfa, ibishoboye kurokoka bikavamo icyororo cy'ibishoboye. Survival of the fittest. Ushoboye ni urokoka. Charles Darwin yacukumbuye imibereho ya zimwe mu nyamaswa asanga zimwe zibaho igihe kirekire bihagije ku buryo zibyara zikagira n'abuzukuru zikavaho icyororo izindi zigapfakiri kare. Ugendeye ku gitekerezo cya Darwin, umwana upfuye afite imyaka 5 y'amavuko ni inkuru y'incamugongo kuri twebwe, ariko ubwo umubiri we uba wananiwe kwihanganira imiterere y'isi, ubwo uwo ni umunyantege nke. Mu gihe umusaza cyangwa umukecuru wizihiza yubireho imyaka 100, uwo ni we wabashije iyi si. Mu buzima bwe yahuye n'ibyorezo akarwana nabyo akabitsinda, ahura n'umunaniro akawutsinda, yarakomeretse umubiri we uriyubaka, ibikomere birakira, abasha kugira imyaka 100. Uwo ni ushoboye kuba ku isi. Ivumburwa ry'uturemangingo ndangasano ADN cyangwa se DNA niryo ryatumye abantu bamenya uburyo bahererekanya ubudahangarwa n'ububasha bw'imibiri yabo, uko akaba ariko bahererekanya imiterere ituma bamera uko bameze uyu munsi. Ntabwo wigeze wumva abantu bavuga ngo umuryango wo kwa runaka bararamba cyangwa se bararama ngo bageza ku myaka 100. Niba ari uko bimeze, ubwo muri uwo muryango bafite uturemangingo two kurama. Nurama uko bashatsemo, ushobora kuzagira amahirwe yo kubyara umwana na urama. Muri iki kinyejana ikoranabuhanga ryavumbuye uburyo uturemangingo ndangasano tw'abantu twubatse. Ibi bivuze ko dufite ubushobozi bwo kumenya ibigize uturemangingo tugize abatuye isi bose. Biroroshye gupima bakamenya ko uturemangingo tugize umubiri wawe tumeze nk'utw'abakurambere bacu bo muri Botswana bari abahigi bakomeye cyane. Abo bahigi bo muri Botswana dushobora kuba twaramenya imiterere yabo y'uturemangingo kubera ko twapimye igikanka cy'umwe muri bo twavumbuye. Utu turemangingo dupimwa ni natwo tugaragaza uburyo abakurambere bacu bakwiriye isi, tukagaragaza n'uburyo uguhindagurika kw'isi kwasunikiye imibiri yabo kwiyubaka bushya igendeye ku buzima babagamo. Uyu munsi noneho basigaye banapima uturemangingo twacu bagapima n'utw'inguge kugira ngo barebe aho duhuriye nazo. Duhuje na z'imiterere y'uturemangingo ku kigero cya 98%. Niyo mpamvu bavuga ko twebwe nazo turababyara. Impinduka cyangwa se erreur genetique zishobora kuba zarabayeho mu nguge zigatuma havuka umuntu, nizo zaremye imiterere yacu uko tumeze uku nguku. Inguge zikaba zo zimeze kuriya. Kamwe mu turemangingo twabayeho impinduka cyangwa se mutation kakadutandukanya n'inguge nakuba ku ruhu cyangwa se agashingiye ku ruhu. Professeur Nina Jablonski ni umushakashatsi mu birebana n'imihindagurikire y'uruhu rw'umuntu, akorera muri kaminuza ya leta ya Pennsylvania. In order to understand kugira ngo dushobore gusobanukirwa umubiri w'umuntu uko wakabaye, tugomba kubanza gusobanukirwa amateka y'igice cy'umubiri w'umuntu kinini kurusha ibindi aricyo ruhu. Uruhu rw'umuntu rutandukanye cyane n'uruhu rw'izindi nguge zose. Itandukaniro rinini
nuko uruhu rw'umuntu rwambaye ubusa cyane kandi rukunda kubira ibyuya. Impinduka zabaye mu nzungano z'icyuya mu ruhu rw'umuntu nizo zatumye umuntu aba umuhigi ukomeye cyane. Kubira icyuya nibyo bituma umuntu agira ububasha bwo kwiruka intera ndende kandi akamara umwanya munini yiruka, mu gihe izindi nyamaswa zo bizisaba kwiruka zisimbuka. Inyamaswa nyinshi iyo ziruka zigendesha amaguru ane zigenda zisimbuka intera ndende, ari nayo mpamvu zidusiga kubera ko twebwe tugenda dutera intambwe imwe inyuma y'indi. Twebwe uko twiruka, umubiri wacu ugenda usohora ubushyuhe binyuze mu byuya. Umubiri wacu usohora ibyuya, hanyuma gukama kw'ibyo byuya bigakura ubushyuhe mu mubiri. Niyo mpamvu dushobora kwiruka intera ndende mu bushyuhe bwinshi, mu gihe zo umubiri wazo usohora ubushyuhe binyuze mu kanwa. Niyo mpamvu zisohora indimi zikahagira. Uku kwahagira bituma zihumeka nabi. Ikindi, kubera ko ziruka zisimbagurika, uko isimbutse ibyo mu nda biricugusa, bityo bikayinaniza vuba. Niyo mpamvu nigeze kuvuga ko ziturusha umuvuduko mu kwiruka, ariko ntabwo zakwiruka intera nk'iyo twebwe twakwiruka. Zo zakwicwa n'ubushyuhe. Igihe impinduka zabaga mu turemangingo tw'inguge bikavamo abantu, baje batandukanye n'inguge cyane cyane ku ruhu. Nta bwoya bari bafite, mu gihe inguge zo zifite ubwoya bwinshi. Inguge zifite ubwoya bwinshi buzirinda ubukonje, bukanazirinda imirasire y'izuba ryinshi. Twebwe abantu turi inyamaswa zifite uruhu rwambaye ubusa cyane. Icyo imibiri yacu yakoze ni ugusimbuza ubwoya umubiri wacu watakaje. Niyo mpamvu abantu ba mbere babayeho bari ibikara cyane. Bari bafite uruhu rwijimye cyane rurimo ikinyabutabire cyitwa melanine, gituma uruhu ruba umukara, kikarurinda imirasire y'izuba ityaye cyane ishobora kurutera kanseri y'uruhu. Uyu munsi mu bice by'isi bishyuha cyane, umubiri unaniwe gukora iki kinyabutabire cya melanine kirinda imirasire y'izuba, uwo mubiri uba ushobora kugira ibibazo. Iyi melanine niyo itugira abirabura, nayo iba mu misatsi yacu igatuma iba umukara. Uruhu rw'abazungu nta melanine rugira, niyo mpamvu bera, ari nayo mpamvu imisatsi ya benshi muri bo itari umukara nk'iyacu. Iyi melanine ni nayo ituma tugira imboni z'umukara. Hari igihe mu kwirema k'umwana mu nda ya nyina habaho za mpinduka cyangwa se erreur genetique cyangwa se mutation zo mu turemangingo tw'uruhu. Iyo izo mpinduka zibaye mu turemangingo twitwa ochrocutaneous albinism cyangwa se oka, umwana avuka adafite cya kinyabutabire cya melanine gituma uruhu rwirabura. Umwana akavukana uruhu rwera kandi yabyawe n'abirabura. Ni abitwa albinos cyangwa se abafite ubumuga bw'uruhu rwera. Ni ubumuga buvukanwa buba bwaturutse ku mpinduka cyangwa se amakosa mu kwirema k'uturemangingo turema uruhu rw'umuntu. Iyo imibiri yacu itaza kugira ubushobozi bwo kwihinduranya ngo iremo uruhu rwirabura ku bantu baba ahantu haba izuba ryinshi, iri zuba ryo muri Afurika ryari kuduhitana. Muribuka, umubiri ubwawo wiga kubaho bitewe n'aho uri. Abantu ba mbere bakomotse hano muri Afurika. Ku ruzuba rwinshi, uruhu rwabo rwari ibikara nk'uko dusa. Ariko ntabwo bahagumye, ahubwo bazamutse mu majyaruguru ahari uburayi bw'uyu munsi, bakurikiye ahari inyamaswa bahigaga cyangwa se bahunga ihindagurika ry'ikirere. Uruhu rwabo rwariraburaga kugira ngo rushobore kurwanya imirasire icyaye y'izuba, gusa uku kwirabura kwabo kwaje kubabyarira ibibazo kubera ko bageze mu majyaruguru y'isi mu Burayi ahava izuba rike ahagana mu myaka 1945 ishize. Batangiye guhura n'ibibazo kubera ko izuba rike ryahavaga ntago ryashoboraga kwinjira mu mibiri yabo, kandi umubiri w'umuntu ukeneye ubushyuhe buringaniye bw'izuba kubera ko bubamo vitamine yitwa D. Iyi vitamine D ni ngombwa cyane ku birebana no kororoka kw'abantu. Iki gihe benshi barapfuye, ariko kubera ko isi izi kwihitiramo abantu bayo bashoboye kuyibaho, hari abarokotse. Aba barokotse nibo babyaye abana bafite imibiri yabayemo za mpinduka zo mu ruhu zibagabanyamo melanine, maze mu gihe cy'imyaka myinshi uruhu rwabo uko bororoka rugenda rwera. Uyu munsi ni abazungu. Ubushobozi mu kwihangana, ugushaka ibisubizo no kurwana k'umubiri w'umuntu kugira ngo ashobore kuba ahantu runaka atamenyereye, nibyo biha abantu ububasha bwo gutegeka iyi si.
Uturemangingo two mu mubiri w'umuntu dufite ububasha bwiza bwo kurema impinduka cyangwa se kwihinduranya mu gihe cya nyacyo gikenewe. Abantu baba mu butayu ahakunze kuba umuyaga mwinshi uhuha umucanga ukaza kwikubita ku bantu cyangwa se ku bintu. Imibiri y'abo bantu iba yararemye ubwoya bwinshi ku mubiri wabo ku buryo uwo mucanga utabababaza cyane, izuba ntiribatwike cyane, kandi mu ijoro ubukonje ntibubababaze cyane. Nk'urugero, mbere y'uko abantu batangira guhinga nyuma gato yo gutangira kurya ibitetse, mu mibiri yabo habayemo mutation cyangwa se za mpinduka mu miterere y'uturemangingo, maze ziba mu karemangingo kitwa AMY1. Iyi mpinduka yabaye muri aka karemangingo yahise izana impinduka zikomeye cyane mu mibereho y'inyokomuntu yose uko yakabaye. Impinduka nto mu mikorere y'umubiri ishobora guhindura icyerekezo cyose cy'inyokomuntu. Nk'ubu haramutse habayeho impinduka nto mu byumviro by'uburyohe, ikaba nk'impinduka ituma twumva ibisheke birura, isukari yahita iva mu biribwa byacu. Mu myaka ya kera mbere y'ivumburwa ry'ubuhinzi, ibi nibyo byabaye mu karemangingo kitwa AMY1. Aka karemangingo niko kagenzura umusemburo witwa salivary amylase uba mu macandwe. Uyu ni utuma igogora ritangirira mu kanwa iyo turimo kurya. Iyo ugishyira ibyo kurya mu kanwa utangiye kubitapfuna, amacandwe arimo uyu musemburo yivanga na bya biryo agatangira kubicagagura ku buryo amenyo ataruha cyane, ukabimira bisa n'ibyatangiye kugogorwa. Bitekerezwa ko uyu musemburo ucagagura ibi biryo wabayeho mu myaka miliyoni ishize. Izi mpinduka zabayeho nyuma gato yo kuvumbura umuriro abantu batangiye kurya ibitetse. Akanwa kabo katangiye kumva uburyohe bw'ibitetse. Igifu cyabo gitangira kuruhuka kubera ko mbere yaho cyari kimenyereye kugogora inyama, imboga n'imbuto mbisi. Bitekerezwa ko iki gihe aribwo umubiri watangiye kumva izi mpinduka mu mirire, nawo uhita utangira gukora iyi aside yo mu macandwe, none dore ubigogora risigaye ritangira umuntu ataranamira ibyo kurya. Bitekerezwa ko abantu bagitangira kurya ibitetse, ubwonko bwabo bwahise bwikuba gatatu mu bunini, bitewe n'uko butari bugikoresha ingufu nyinshi mu kugogora. Ibyo kurya byari bisigaye byoroshye kubera ko byabaga bitetse. Umubiri waranize gukora enzime cyangwa se imisemburo yo mu macandwe icagagura ibyo biryo, maze igifu kiruhuka kugogora ibibisi byagitwaraga ingufu nyinshi ziturutse mu bwonko. Nibyo, igifu gikoresha ingufu zivuye mu bwonko mu kugogora. Niyo mpamvu inyamaswa zitarya ibitetse tuzirusha ubwenge, kubera ko ubwenge bwazo bwose ubwonko bubukoresha mu kugogora ibiryo bibisi ziba zariye. Guteka bigitangira, abantu bahise bagira ububasha bwo kurya ibiribwa by'amoko atandukanye kubera ko byose bashoboraga kubiteka. Ibi nabyo byaduhaye intungamubiri z'amoko atandukanye. Imibiri yacu iriyubaka, ubwenge buraza. Ibi nibyo byabaye intangiriro y'ubuhinzi n'iri terambere ryose twagezeho. Uku kuvuka k'ubuhinzi ni nako kwatumye umubare w'abatuye isi uzamuka cyane, kubera ko ibiryo byabaga bihari kandi biboneka bitavunanye cyane, kubera ko abantu ntabwo bari bakibyirukaho mu mashyamba, ahubwo bashoboraga gutura ahantu hamwe bagahinga ibyo kurya hafi y'ingo zabo. Icyo gihe kubyara bihita byoroha kubera ko abana bashoboraga kubarera, ntabwo basabwaga kubirukankana mu mashyamba bashaka ibyo kurya. Ngiyi inkomoko yo kuba uyu munsi tugiye kugera kuri miliyari 8 z'abaturage. Mutation cyangwa se impinduka nto mu turemangingo tw'igogora yatumye mu macandwe y'abantu hazamo umusemburo ucagagura ibyo kurya mu kanwa, maze biba intandaro y'ibi byose. Muri bimwe mu bice byo muri Amerika y'Amajyepfo, abantu bamwe na n'ubu barakishimira ububasha umubiri wacu wavumbuye bwo kugogora ibiribwa bikiri mu kanwa hakoreshejwe amacandwe. Muri Peru, mu gace kitwa Santa Rosa, ibigori ni kimwe mu bihingwa bitunze benshi, haba mu kubirya cyangwa se mu kubikoramo ibinyobwa. Hano imwe mu nzoga zikunzwe cyane ni yitwa chicha, wayigereranya n'urwagwa cyangwa se ikigage cya hano iwacu. Bitewe n'uburyo yengwamo, bamwe muri mwebwe mushobora kutayinywa. Mu kuyenga bakaranga ibigori by'impungure, ubundi bakabisya ariko ntibabinoze neza, barangiza bakajya babihekenya cyangwa se babitapfuna bakabinoza bakoresheje amenyo yabo, ariko banabifashijwemo n'amacandwe arimo ya misemburo y'igogora iba mu macandwe nyine. Barabitapfuna bakabinoza bakajya babicira mu kintu nk'isafuriya, ubundi bagashyiramo umusemburo bagatara. Nyuma y'iminsi itatu inzoga yitwa chicha ikaba yahiye, iryoshye cyane, bayikunda kunywa.
impinduka zose zagiye ziba mu mubiri w'umuntu zagiye zibaho mu buryo kamere. Ibyorezo byarazaga bikica bamwe, abasigaye ubwo imibiri yabo ikabayize kubirwanya. Ubukonje bukaza bukica abandi, abarokotse imibiri yabo ikabumenyera. Udukoko tukaza, inzara, izuba, imvura n'ibindi byago byose byuzuye ku isi. Hari ikibazo. Uyu munsi izi mpinduka ziracyashoboka mu gihe imibiri yacu itagihura n'ibi byago. Icyorezo kiraza nyuma y'ukwezi tukaba twakiboneye umuti n'urukingo. Ubushyuhe bukabije bukaza, ubu twabuboneye ibyuma bikonjesha. Inzara ntabwo ikingana n'uko yahoze ingana. Ababyeyi ntibakibyara bababaye kubera ko haje uburyo bwo gukoresha ubuvuzi bugezweho, ibise ntibibababaze. None imibiri yacu ifite ibyorohereza ubuzima gutya, niyikomeye wigereranije n'iy'abakurambere bacu? Iracyafite ubushobozi bwo kubaka ubudahangarwa? Ni nadusorera ikiganiro rwose cyo kuri uyu munsi, ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismail Mwanafunzi, naho utaha.